gicakire igiki igitega igiti no banzo menye ikintu giye gutwa uko ari giye wajyana gatitiba icyakora iyo umuntu yasenze imana aho bagutegese yo bakubonera reka ngubwire aka kantu iyo utakaje ubwenge uri umukristo utakaje ikintu gikomeye umukristo ibintu bimugize n'ubwenge burimo ijambo rikambira ngo ubuze ubwenge nabusabe abantu benshi babuze ubwenge ariko uyu mugoroba imana ikomera ubwenge avuze ati eh barimo bari gusimbuka kanenge gusimbuka usimbukanye iki usimbukiye he uvuye usimbuka ugeze usimbuka bari yavuze ngo babandi bizahesha Yesu icyubahiro kuko imana iguhamagaye ngo uvuke imana ugaragaze imana imana ihabwe icyubahiro kubera wowe maze kangubwire ngo ntago uzahomba ekambwire umuntu uri hano ngubwire ngo ubundi uyu mugoroba aha niho ugombye kuba aha kuri itariki ya gatatu yo kuzuka imana ijye kuzura ubuzima aha niho ugomba kuba mu cyubahiro cy'imana reka dusenge ndabizi mwasenze ariko reka nanjye shyira agakeregeshwa kanjye nanjye shyira agakeregeshwa kanjye sengera umuntu uri muri amateraniro wenda hari imana yaku yagukura isarafati uhafite ikimenyetso wenda hari imana nawe yaguha Samweli kumara marira wenda hari wenda hari reka nanjye senge gatoya gakeregeshwa hari kuna imana yabigenze kawukiza Penina witeka ryose uri data wa twese haindi imana ihwanye nawe twibutse aho wadukuye twambaye ubusa tutambaye turi impfubyi tudafite icyo kurya tudafite aho kurara bamwe turwaye indwara zidakira dufite za pressure tudafite ubuzima na butoya urangije uraza winjira muri twe uratubwira ngo hari kuyahararira umuntu ariko bwaca mu gitondo imundu zikavuga uhabwa icyubahiro kuko uri imana ya none n'ejo hazaza washigikiye abamama baba imbere yawe izina ryawe rya mamari uradufashije uyu mugoroba kuko wasuraga Adamu na Eva ukabaganiriza reka udusure turi kuri uyu musozi kubwica ugambiriye mana ndagushimiye aho abandi bagejeje nanjye ngiye ngiye gukomereza ibyo ushaka n'ibyo ushima ko biba muri aya materaniro reka bize kuba kubw'icyubahiro cyawe mu izina rya Yesu amen utari wicaranyemerera uhobera uwo muntu mubwire ngo ibyabaye abantu barabize ariko ibigiye kuba bigiye kubatungura sha muhobere niba nacyo mupfa kandi niba munagipfa kiruta icyo mupfana mubwire ngo ibyabaye abantu barabize ariko ibigiye kuba bigiye kubatungura ngaho niba nacyo bitwaye komera imana amashyi mu izina rya Yesu bwicarire muri abana beza muri imfura ari umuntu mbonyeho bwa mbere ari umuntu nzi si ari umuntu nzi hoya ntacyo reka tumenyane ni umuco w'abana b'imana nitwa Revera Pastor Steven ndi umugabo ndubatse mfite umugore umwe n'abana babiri mfite umugore witwa Pasiteri Kananura Liliane mfite n'umuhungu witwa Apotre Manze Yetani mfite n'umukobwa witwa Anaïse Akarabo n'umuprofeti
abo nibo mbyara ariko twagize umugisha tugira nabo turera ubu mbona hano mfite abuzukuru babiri shimi imana shimire data wa twese umwami wacu Yesu utugejeje hano kandi shimire na ubuyobozi bw'itorero buduhaye aya mahirwe yo kuvuga Yesu aho bari mani bahumugisha reka kandi shimire mwebwe mugiye kumfasha ukurubwiza bw'Imana ngo hari Yesu anyure mu rugo agira icyo akora ku buzima bwacu gashimira abadukurikiranye namwe muri hano ubuntu bw'umwami wacu Yesu bubane namwe Imana ibaho umugisha amen tujye kuganira amagambo y'Imana niturangiza tunarasenga reka dusome ibyanditswe ndumva ibindi nabivuze dufitiye intego ivuga ngo ngwiriye gukora umurimo hakiri kumanwa Bibiliya iravuze ngo ngwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri kumanwa bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora ngiri mu isi ndi umucyo w'isi amen byakozwe n'intumwa 28 umurongo wa gatandatu ntabwo turi bujye mu bintu byinshi haravuze ngo babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfe akindutse ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyabaye barahindura bati ni Imana barangije gusoma cyangwa bavuye ngo tuveyo mwashoje reka tuganire ijambo ry'Imana none musumwe bigeze bafata Yohana bantu bamujyaho impaka bagerageza uburyo bashaka kumumanipira cyangwa se kumuhwanya ngo bamufate baramutwara bafata ingunguru y'amavuta barayishyusha amavuta arabira amavuta amaze kubira ngo Yohana aze ari hafi kuhagera amavuta n'inkunguru n'inkwi n'umuriro biraganira biravuga ati burya twemeye turaka amavuta aravangwa nange nemeye ndatogota ingunguru nange nemeye nakira umuriro ariko mu marembo hatungutse umuntu udasha hatungutse umuntu uzakomera reka tukutujishe bano bantu tubereke ko dushushe ariko duhite dukonje hari ibintu Imana igiye kujijisha bikubone watambutse impamvu yabyo ni uko umugambi w'Imana ku buzima bwawe wo kuyikorera ugikomeje asifiwe Yesu noneho amavuta abazinkunguru nta kintu ubonye ndite ndabona Yohana Yohana asameze gute azakorera Imana none se tumutwike dukorere Satani direkada ahubwo reka duhinduke isabuni avema meze neza umuriro nawo ubwira inkwi tuwankwiwe gabanya amarere umuntu uje hano hari kimana yamuvuzeho reka ngubwire abantu bakubona ugenda ariko nako basa kimana yavuganye nawe afite ikintu bakwanditseho afite ikintu bakuzi afite ikintu umugabo yagutaye afite ikintu ibintu byanze afite ikintu bazi ko ndavuyemo afite ikintu bafite ikintu wimutse gatatu kane ibyo ntacyo bivuze ibyo impamvu byabayeho nugura ngo ubwami bw'Imana bwaguke igihe merukira hano babwiye nabahaye ubuhamya bwanjye mbabwira ko iyi Imana izagukomeza ucisha hano igucisha hano hakomeye uzi impamvu ntabwo Imana ikoresha umusevire igihe merukira aha narababwiye ngo erega nuhura n'umuntu ukabona ntavuga ntuzamubaza impamvu menshi hari igihe baravuze byinshi uzahura n'umuntu kubaze we bikwaye kibado we
angubwire ntuzigere wisobanura mu kigeragezo uhita wisobanya munyabwenge umwe muntu umwe yagiye ahantu mu banyabwenge ageze asanga baravuga icyongereza n'igifaransa kandi wazi ikinyarwanda akajya bavuga ati dufite imishinga yo kubaka amazu uti ese wowe nawe ufite gahunda yo kubaka amazu uti noneho agerageza kujya hari ibintu bitatu biranga umuntu w'umunyabwenge cyambere avuga make cyakabiri yageze ahantu akabona hari abandi banyabwenge yisanisha nabo cyagaze kikira ngo umunyabwenge mu buzima bwe iteka ryose yanga gutakaza uwariwe undi hari abantu bigana urumva yakumva rutayisira abwiriza agashaka kuba nka rutayisira ntabwenge ufite ubanga ntabwo imana izigera igukoresha dore rero kora ngukorane n'imana ba wowe imana ikorane nawe uzarebe uyu mwana data nguze hano kuko ari kuririmba nawe ushaka kuririmba nkawe uzasarara ririmbikijwe cyawe bigiyeho byakagiye nubundi ihemba ntireba amajwi ifite ukuntu ihemba izaguhembera icyo ukoze kubera ko imana ukuntu iteye ntabwo ari anko sifa kwa mungu webwe turi abantu nyine njye nageze ahantu banekera ubugari banekera n'inyama ndarya mpaze mbita mpanura kuko ari njyewe ariko imana yo wayigabura utayigaburiye ikuvugaho buri munsi niyo mpamvu imana itandukanye nanjye reka nkubwire aho kugira umuntu aguye ko ntacyo atakweretse imodoka iparitse aba azabanza yikwereka iparitse kuko ari igihe yayitoragura akaguha itagikora hari abantu benshi bakunda ngo gifate gitware ariko ni igiki ni igiki ugiye gutwara gicakire igiki igitega igiki no banza umenye ikintu ugiye gutwara kuko ari igihe wajyana agatitiba icyakora iyo umuntu yasenze imana aho bagutegese ho bakubonera reka nkubwire aka kantu iyo utakaje ubwenge uri umukristu utakaje ikintu gikomeye umukristu ibintu bimugize n'ubwenge burimo birambwira neza ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka ijambo rikambwira ngo ubuze ubwenge nabusabe abantu benshi babuze ubwenge ariko uyu mugoroba imana ikomera ubwenge ubwenge urewe musore ukuntu agenda bangu uyu nguyu nanjyana tuzamarana iminsi ibiri kubera ufite ubwenge iyo umuntu afite ubwenge abona ibintu biguruka akavuga ngo ibi sinagurukana nabyo sinzi aho bizagwa ngwibutse ko iyo utazi iyo uri kujya bagusiga aho bashaka ntuzemere ko umuntu aguha lifuti utazi iyo agiye hari igihe akujugunya ahantu ukavuga ngo iyo mbimenya nkigendera n'amaguru mangeze iwacu uyu mugoroba imana ikomera ubwenge mu izina rya Yesu imana ifashe simvuga ibyo mushaka vuga ibyo imana ishaka ibihinduremo ibyo mushaka mugore umwe yagiye gusenga imana ikajya imubwira ngo umugabo azakizwa biragenda biratinda tondo kimwe mugabo aravuga ngo uyu mugore igihe agire mu rusengero ngiye kumuca mu rusengero bari bamaze iminsi bagurishije inzu aragenda afata aya mafaranga y'inzu yagurishije ajugunya nko muri sebeya nabwiye ko iwacu ari igisenyi hari sebeya ica mu mazi amazi ya sebeya yageze mu mazi y'ikivu ubere kunaremera ahita ajya hasi ahita akomeza inzira paka iyo agiye amazi y'ikivu aroroha ni nayo mpamvu iyo uri mu mazi ushobora gufunga umwuka ukoga uri hejuru ariko amazi ya sebeya yageze mu mazi ahita amanuka reka nkubwire iyo Yesu ageze mu mukristo ahita ahinduka mbariza umuntu muri kumwe ngo ubundi ufite Yesu cyangwa ufite ibikwangari ubu hano hari abantu bafite ubuhanuzi butazasohora kubera iki
bamubwiye ko Imana imuhaye umugabo afite batatu warekuye bare batatu se ikaguha mumwe kubera iki bakubwiye ngo gicakire gicakire uragicakira n'imiti uragicakura no kuraguza uragicakura no gute ntabwo bikunda hari ibintu bitabangikanywa ariko ije mujyambwiye ngo abantu bazi Imana ya bazakomera niyamara gukomera bakora ibyo butwara biravuga ngo benabo bagenda bakwisa imbaraga iyo bageza mu gikombe cyitwa bak bahindura amasoko ubundi nushaka kumenya ko umuntu afite Yesu uzamfasha uri nawe mu kigeragezo nibwo uzamenya ko umuntu akijijwe imvuga imuvamo hari umuntu muzahora atakubwira njyewe nta modoka ntabona iyo mana sivuga ntisohoze menya ko yaguye Primosi mani mbwira none na kimwirama menya ko yaguye biravuga ngo umunyamahirwe buri munsi mani mvugaho buri munsi mani mvugaho akamabwire narabwiye ko papa wanjye bamwiciye 94 yakoraga mu Ruganda iyo yatahaga ntamvugishe yataga menya ko nakoze ikosa iyo papa yataga ntamvugishe iyo maze iminsi ibiri ntumva imana ivugana nanjye ndamenya ko naguye iyo mwese muri hano mwamanuri mese mukamanuri niyo bitasohoreje ndavanga nacyo yamvuzeho nacyo yamvuzeho kuko imana ikuvuzeho hari ibintu bayirengagije ngubwire ko nta kintu wayihaye ngo ikuvugeho n'ubuntu bwayo buraduhagije uyu mugore ari mu rusengero ngo imana imuvugaho imana imfashe hano hagira umuntu imana iza kuvugaho ngira mubwira ngo uyu munsi ndashyiraho iherezo none ibaze iherezo imana irashyiraho iramucanga ngo buce ngo ata ngo umugabo aragenda afata ya mafaranga agurishije ipariseri ayashyira mu gashandiyo ifina umugore we asigara byibuse afite amabuno ono amarisaha yose atubwira ukuntu yakize none ndibaze gukira kwawe biramarira iki ariko gukira kwa Yesu birankorera igitangaza ko imibyimba ya Yesu nimo nje nakirijwe ngwibutse ko njyewe navutse wacu n'agakiza kariyo ariho kubwo umugambi w'ima nkura n'agakiza abya kongena ifite dread narayibabwigiye nara kandi mu bantu bangaje imana ari ndimo kuko papa wanjye baramwishe numva ko imana itabaho birashoboka ko nawe ushobora kuba warahuye n'igikomere gikubwira ko imana itariho ariko ndakubwiye ngo humura uyu mugoroba Yesu ari bunyuri wawe mwizina rya Yesu amaze kugura ifi ngo agere mu rugo kumvira umwuka ari umva inyungu yabyo buriya biravuga ngo ahari bazaterana ahari bazagambana nshimira imana ivuga badahari kabisohoza bahari erega uyu munsi wa none uvuze ngo wahuye n'imana twabimenya ariko mu gitondo n'umugabo nimuzana hano tuzaguha gushima uvuga ibintu tuvuga ati ye byose uko byagenze kubera iki mu kigeragezo waratuje imana ibanza kugutoza ngwibutse ko aho rako de felesi na daso n'abandi batorezwa sihabaje pe batorezwa ihangana impamvu uri gutozwa ugiye kujya hakomeye ngo yumvira umukango imana ngo buriri ya samaki ngo ayigure ngo ageze mu rugo umugabo ngo ari mu kabari arimo aranywa inzoga avuga ngo uyu munsi ndareba imana yawe ubu hari abantu baguteze kuno kwezi kwa munana ngo barebe ko kuraza gusobanura ariko kubera kugiye kugenderwa n'Imana Imana iraza kwiyaranja itabara ubuzima bwawe itabara ubukingo bwawe kugira ngo isoze umugambi Imana ku buzima bwawe asifiwe Yesu babarungurikirane ikintu Imana yakubikiye nta muntu uzakirya nongere ngwibutse kano kantu intebe yawe nta muntu uzayicaramo nongere ngwibutse kano kantu imbeta yawe nta muntu uzayambara Nongere ngwibutse kano kantu urukweto rwawe nta muntu ruzakwira kuko Imana ntabwo yiteranya amazina oya nge nitwa Steven ndi Steven Jack ni Jack wowe uri wowe kandi kindi kintu nkundira Imana ibyo Imana ibwira Jack sibyo ibwira Steven niyo mpamvu wagira umururumba utagira umururumba data zantabara ubishaka utabishaka kuko ibyo Imana ikubwira ntabwo ari ibyo Imana imbwira ubose aje vuba none ngo Imana iramuzamuye itamuzamura ntireba nk'umuntu ikintu Imana ireba ni umutima umenetse uko ushobora kuza hano kamara imyaka itatu wowe ufite utuntu hano buri munsi tusengeraho buri munsi turagurizaho tukoreba ngo uri umuntu undagahitaza Imana reba ukondi reba ukondi Imana vya muri kadiraki nibiki baho simbizi ariko dore ndaje maze kufuta induru disi cyane cyangwa ikintu kimeneka igati Imana imubwira ngo ratanza kujyana iburayi
kandi wegeye abikubwiri erega mwebwa ari ibintu mutazi niba guhanurira uje ubanze bazo mutima koko buna buhanuzi koko ndabukwiriye nyine aruko na pasteur b'iki gihe ariko apana ba pasteur abahanuzi umuntu w'umushumba cyangwa gufata umwanya akabeshya intama abazagwa atageze Yerusalemu ariko umuhanuzi kubera ko ashobora kuzana kugira ngo baze kumuha veni atavuga ati mvuka imana mbwi mvuka imana mbwi mvuka imana mbwi ngiye kubona mbono baye millionaire millionaire wahese wa millionaire nguje kumara iki we millionaire waguru wowe unwa utupeti score tune kandi wanze kutureka kandi ukeneye kuba millionaire ubwo ni wa millionaire uzagura utupeti score tungahe ntabwo uzigara uba miliyoneri barakubeshya wowe urabizi ko kuwa mbere warasambanye kundi icyumweru warasambanye amavuta uri kwisiga nawe wakuye mu busambanye none uri imana ugeze hano imana kubera ko nashyizeho make up cya imana irambwiye ngo ugiye muri amerika gusambanirayo ntaho uri bujye kuko n'ubundi imana irabizi ko ugezeho utakwihangana uri bugume hano ariko kubera ko ari umuhanuzi nyine uri aho ngaho agiye burayi burayi se bakeneye wowe dore imana abantu ikeneye kujyana i burayi ni abantu bari bujyeyo bakazana ububyutsi no nyumva neza nyumva neza ntabwo guse hari ikintu cyakuvuga kandi kangevuge waruzi yuko ntabwo imana igukeneye mu basenga ahubwo imana igukeneye ngo ugende aho badasenga abantu basenge kubera wowe ntabwo byumvikanye ntabwo imana igukeneye aho bacishijwe ahubwo imana igukeneye aho bari gusambana ngo ugaragaze imbaraga z'imana mu buzima bwawe naho ubundi aho bakishijwe barakijijwe baza mugenza ngo kuva waza uhindutse umaze guhinduka ingeso zingahe mumbarize kuva wagera muri shiro nibe bintu wahindutseho ntabwo usubize kuko ntabwo tuje hano kujajinga ariko se kuva waza nibura umujinya wabega n'abaziga baragabanyutse ese reka ngo ubaze ko umuntu umaze gusama agira ibintu atongera kurya wowe kuva wakizwa uracyarya bya bindi niba ukiryoherwa na vino ukaba ukiryoherwa n'ubusambanyi nturakizwa nta mashyi mbashakaho muyareke muyareke amashyi ntayo ushaka ariko niba mu ngeso wazanye nta n'imwe irahinduka biravuze ngo nturakire agakiza niba muri korari nta muntu ukikuvugaho bataguhaye mikoro ntibagukira aha mujye muheta nturakizwa nturakizwa niba umugabo wawe adashobora kuvuga ngo uceceke ufite yesu ntabwo umugabo azigera akizwa uko gukiza k'umugabo azigera kuri wowe none ibyo bibi byaba aribyo yigiraho twara yesu uyu mugoroba agakiza kaboneke mu rugo mani ishimwe ko jaki yanumiye ngo nze mvuge yesu atanumiye ngo nze guhanura njyewe mfite urusengero kandi mvuye mu materaniro iwanjye nahanuriye nari mfite nk'abakirisitu nka 400 na ndabasengeye bose kandi mbasengeye numva rero nari no kujya kuryama ariko reka mbabwire aho abantu bagusize sibo bari bugusange ariko uri buhagukure ninde n'imbaraga za kirisito yesu nindagiza abimuka ari bumubwire ndabahanurira dutahe reka nkubwire ibintu birindwi bishobora kugaragaza ko uri gukora umurimo w'imana hakiri ku manwa nubyandike ubyandike cyangwa ubyihorere youtube irahari uzabikurikirana nabyo biroroshye kuko ndabizi abakirisito ntabwo bacyandika kubera ko youtube ihari sawa iwanyu mufite internet uraza kubikurikirana bibiliya yavuze ngo ngwiriye gukora umurimo wa data hakiri ku manwa ikintu cya mbere kiranga umuntu uri gukorera imana hakiri ku manwa iyo abonye ikintu kiri mu rusengero biramubabaza icyerekana kuri muri kirisito yesu iyo ubonye umwuka wera atakiba mu rusengero ujya ku mavi ikigaragaza kuri gukora umurimo w'imana nuko ubabazwa n'iterambere ry'umurimo w'imana iyo ibintu bitari kugenda neza mu murimo urababara icyo ni ikintu kigaragaza ko ukiri gukorera imana icya kabiri cyerekana ko uri gukorera imana hari ibintu ukora mu rusengero batakubwiye kuko umwuka wera yakubwiye bigaragaza ko uri gukora umurimo w'imana icya gatatu cyerekana umuntu uri gukora umurimo w'imana ashobora kwiyiriza kubera abakizwa
ashobora kwiyiriza kubera abashumba ashobora kwiyiriza kubera korari ashobora kwiyiriza kubera abantu basubiye inyuma uwo muntu arimo arakora umurimo w'Imana cya gatatu cyerekana umurimo w'Imana cya kane iteka ryose yatabonye mu rusengero rwabo hari abantu bakijijwe bashyashya ahita abaza ngo abantu bose barakijijwe kuki nta muntu uje mu rusengero mu bundi buryo ahora yishimira kwabakizwa baza mu rusengero kuva wazi nta muntu urararika kuva wazi niyo ugeze ahantu hari abajama ntagwabwira kukijijwe kuko iyo bapanze sikoro enye muri bane bazanamo n'iyawe use ni gute uzabwira umuntu ngo urakijijwe mu gisangira bimwe ibishoboka neva erega gukizwa ni uguhindukira n'ukwemera kangavuge dufite ikibazo cy'abantu bari mwisi bakunda iby'isi ntabwo abantu bagikunda ijuru oya n'ubu impamvu mutari ukoma amashyi ni uko ndi kuvuga iby'ijuru ndaje mu guhitamo n'iby'isi abyira ukuntu mwese mugiye kujya mu bushinwa ariko mu bushinwa se nta pasiporo uzajyaho nta n'urushoro ta mu bushinwa uzaguruka se uri inyoni n'inyoni ntabwo yagera mu bushinwa n'inyoni ni ukuri kw'imana ntabwo inyoni yagera mu bushinwa ariko nakubwiye oya hari aho bica amayidiya bibiri avuga ngo si umuntu ngo ibeshye gira umutima utunganye imana iby'isi imana izabiguha ikindi nanone jya ugerageza kumbura ijuru ariko meza mugaza ngo usigaye ukumbura ijuru mumbareze ubundi usigaye ukumbura ijuru we musigaye mukumbura ijuru we ariko hano murari kumbura kubera ko mujya mugira amasengesho n'ibiki n'ibiki twe hari abantu batajya kumbura ijuru mana huza kibagabaga bamenye ko nasenze mu gitondo nabwo mpindurire kagugu urabona akana ka twasenganye asigaye atuye kagugu ariko mana nakugize ne wanjyanye kagugu we umuntu akavana akajya akanyara gusengera kagugu kagugu se abariyo ntibazapfa kagugu ntabwo aricyo kibazo oya ahubwo mara iminsi uri kubwira imana ngeneye imbaraga ngeneye ububyutse ngeneye kukumenya ngeneye guhishurirwa ngeneye kumenya umugambi w'imana ku buzima bwawe kagugu 87.8 bampaye 24,000 n'ibi 300 mu ruganda rwa Bralirwa papa bamwiciye mu ruganda 94 bayama nka pasi naye ari ntayamara umva nta mafaranga utarya ngo umare reka ngubwire nuhura n'umuntu umanuka ntukamuseke uko nawe imbere gato arahamanuka nanone nuhura n'umuntu uzamuka ntukamuvugeho menshi imbere gato iyoroshye kugira ngo numanuka tuzakwakire uzi ko uyu muntu yiyeremeje akamanuka tutamusama hari abantu bikomeje ngo bageze iyo bajya ugeze ugezeho ufite iki reka ngo ubwize ukuri iriya konoshi niba igiye kwirukana yesu iriya konoshi imana iguhaye niba iri kwirukana yesu uzasubira mu kiderenga cyewe mfite konoshi yirukana yesu mpaya urumva nta mwanya ngo ibone aho guse nutabonera imana umwanya isi yo uzayibonera umwanya tu kandi ikintu kizirukana isi muri wowe ni uko imana yabonyemo umwanya tukabona kutakibonera imana umwanya urumva ku cyumweru ni bebi shawa urumva ko indi cyumweru ni papa shawa urumva ko indi cyumweru ni sisita shawa urumva ko indi cyumweru ni tatine shawa agahora muri shawa ariko we ninde wakwishe wapfuye ryari wabatijwe mu mazi menshi ucyuzura umwuka wera cyangwa warabiretse bebi shawa garandi shawa oya status yawe muri iyi minsi uri gushyiraho iki ameze gutya kandi ngo ni umurokore we ngo ni umurokore disi kuri kw'imana yewe we wagatunda hagatunda we ngo ni umurokore we za ndirimbo za tugiye iwa cyo mu ijuru muze zagiye we uya byagenze gute we yewe we uya byarangiye ryari
Yesu Kristo w'i Nazareti. We kandi ngo ni umurokore ariko indirimbo za J-Paul n'indirimbo za Bruce Morodi uzimubajije zose arazizi ariko ya Cantic yo mu gitabo. Do ndagifitemo hari kimerezema gikoremo mu mwaka gakafungura. Hari indirimbo njya ndirimba haleluya. Rema kumana nyuzwe n'ubushuti. Ariko we ubushuti bw'abantu bwakuje kime wampfura mana. Je kati kase nayibura ijana na Yesu we ariko byagenze gute ninde wakuroze ni shawa ufite inzu y'ibyumba bitandatu ahantu hose na amatapi na nahantu ugira upfukama ngusenge firigo yuzi ama yahurute ni dasa biruzo ariko we inzu mu nzu yawe usengera uya we usengera he we mada usengera sengera muri shiri iwawe se ngwibutse ko itorero rya mbere Imana ikunda ni wawe hano tuza kugira ngo duterane ariko iwawe ugomba guterana iwawe ugomba guterana umuntu w'umurokore akajya amadasenze yewe niko disi dagenze bite agahita ryama akavuga amena mu gitondo we musige muri amadasenze byagenze bitese babigishije nabi cyangwa umuntu nkawe akagenda mani baba bariri mose nago muri bunkundo ndamaze umva umuririmbye na Yusufu akavuga ngo tujiwa cumwijuru muze mwisigara gucingiza umusi haleluya we muze mwisiga habageze habageze yo barahiriye paraneze umwana w'inka abandi we abandi bari mu nzira muze mwisigana ngwiriye gukora umurimo w'imana hakiri kumandwa ngwiriye guhanura tunganya umutima imana ikorere haleluya gusenga ni kimwe no gukizwa ni ikindi reka ngubwire ngo keneho gukizwa cyane kurusha gusenga cyane ngo keneho imbuto cyane kurusha kuvuga indimi cyane ngurusha ngo keneyeho buriya impamvu bona izine sarimo abantu nuko ahantu tuye uvuze kuvuye gusenga batabyemeye oya ikimenye imenye ubu ni wanyu ntago bazahuri uko waje hano kumanuka avuze ati eh barimo bari gusimbuka kananjye gusimbuka usimbukanye iki usimbukiye he uvuye usimbuka ugeze usimbuka bari yavuze ngo babandi bategereza kwari bupe ariko kuko imana mubona ma gukora umurimo w'imana imana ishi ihagarika umuyaga ihagarika ishuheri bitewe na iri kumurebera impamvu imana igiye kukurinda ni umurimo w'imana ugiye gukora ejo bunda umuntu imana yamugiriye neza imujyana muri Amerika ngo agereye ataranywaga wayini ubu rero ameza y'abantu bantu batari hano ariko kubera ukuntu basirimutse siga baha amayoga doko iyo umuntu asirimutse ntanywa fanta iyo umuntu asirimutse doko kubera ukuntu gusirimuka ni konyage kandi sha y'ibihumbi ijana na mirongo ingahe ariko gatura senkana igiceri doko kubera ukuntu usirimuka umuntu asigaye kambabwire niba hari umusirimu ba ni Yesu n'ikimenyimenye iyo ufite Yesu barakuba n'ikimenyimenye n'umugore usenga muri karitsiye baramwubaha uziko hano uziko hari umuntu muri karitsiye abantu bashwana wahagera wavuga ati murafike ubwo ari mama ubivuze ngenda ndakuretse kuko barabizi ko ari umubyeyi disi biravangwa amagambo menshi avamo ibicumuro baza umutima ngo uvuga ngo niki uziko muri imisi abantu basinze abantu basigaye basinda amagambo bagasinda akazi we uziko imana iha umuntu akazi agasinda oya ibintu imana igukoreye reka bigarurire icyubahiro ndashaka gusengera ubuzima bwawe ikindi cyerekana ko umuntu ari gukorera imana aririra itorero
iyabonye abantu bari kuva mu rusengero iyabonye abantu umurimo w'Imana uriho igitutsi urabona nka social media dufite muri miss urabibona ama views adata nimwe ariko reka mabwire mukombora ijuru ndabingize mukombora ijuru bo ntabwo ngiye gupfa ariko niyo napfa ntakame mu nacyo bitwaye ariko mukombora ijuru umuntu akajya kuri YouTube urumva nta rusengero agira ntazi uko abikora nta n'umwe kristo n'umwe aravuna ndumuhanuzi ndumva nazura wabanza ukizura urashaka kuzura umuntu watarazuka ntibikunda yanyweye icyuma urumva ndumva na wabanza ukazuka wowe wabanza ukazuka ngufu ntabwo izakurenza duwani biriva biravuga ngo umukristo wagiye adafite urwandiko yageze imbere aragaruka reka ngubwire imana iguha urwandiko muri amateraniro imana iguha urwandiko muri amateraniro ahari kurira kwararira umuntu ariko mu gitondo impundu zikavuga ngo ba bandi bategereza reka ngubwire impamvu utazigera upfa ni uko urimo muhamagara urimo muhamagaro iyo umuntu ari mu muhamagaro hari ikintu kiba cyambere imana imushyiraho uburinzi icya kabiri umuntu uzagira icyamarira abandi aca mu bikomeye ariko imana ikamurinda nigeze kumara imyaka ibiri n'amezi atandatu mbi Kigali Sonatibe ntunzwe n'irindazi n'igikoma cya biswi igikoma cya biswi n'irindazi nafataga amazi ngashusha muri keto ngafata biswi yitwa riham ngashyira mu gikombe cya plastiki ngakoroga ngahita ngura irindazi najyaga kuri botike banyindikaga amandazi nasa ngafite abakiriya benshi bampagaze inyuma ngavuga amagambo menshi iyo umuntu ari umukene avuga amagambo menshi ndakwingize muri Kristo Yesu gira amagambo make mu bukene bwawe ubahisha Imana mu busiribateri bwawe ubahisha Imana mu burwayi bwawe ubahisha Imana mu ntambara zawe ubahisha Imana aho Imana igutaye ntizagutara please icarire kandi haleluya kandi haleluya jafite iminota by the way kamanureho gatoye none ariko ndaza gusiga n'iminota yo kubasengera disi igihe cyo guseka kirageze ufite ukuntu nyine watujemo umeze nk'aho warabyakiriye none se nabigenza gute none se urumva nyine narasenze ariko n'ibihinduka wase ko niyirije ariko noneho Yesu arambwiye ngo abijemo buriya rero n'ubwa mbere nkubonye ariko umunsi uzambara ukabega abantu bose bagafata telefone zabo bagafotora kugira ngo barebe gukora kw'Imana kuko Imana irambwiye ngo ngubwire ngo amahirwe watakaje ntiyari ayawe ayawe ntayaraje yariya ntibyari ibyawe ntabwo byari ibyawe my dear kubera iki irabizi ko byari kukwica ntabwo byari kuzakorohera ariko ndashimira Imana iguhaye amahirwe yawe nyayo haleluya ndacyari kuvuga ngo aho ugeze hose ugaragaze Yesu kuko iyo tugaragaje Yesu nawe uratugaragaza ariko njya nibaza bundarige nibaza Imana iguhaye kwiga Imana iguhaye akazi keza Imana iguhaye ubwenge cyongereza urakivuga neza ifasa urakivuga neza dokuri umuntu warangiza ugasozoguza Yesu mu bintu yaguhaye kweri oya aho gukora akazi wamaze gusambana uzashomera oya aho gutanga vase y'ubuzima bwawe uzemera ukorere bibiri ariko Yesu akomeza kubone kubera ko ejo bundi umukobwa yaje kuri biro ndamusengera ndamubuza nase ko pasi kuruva ngo nabigenza gute ngwerega yavuga ngo tugire ubwenge nubwo bwenge iri kuvuga noneho kuko numvaga nyine yakamejeje ndamwati gusa ntabwo Imana igendanye nawe ariko bitatse imodoka aragenda none akoza amezi abiri none haje undi mukobwa mwiza ufite ta
bamwirukanye bakizamo wa undi mwiza none yaje kumbura se biri imana imbabazi kubikora koze none siko nakubwiye wowe umva nokwihitira ibiryoshye kandi ibiryoshye biri inyuma kandi habanza kuza pirate ariko umunyabwenge arasenga imana igakoraho pirate akaza original ndumva hano kandi imana inganira ingarushye ngaho aguruka ukuri kw'imana ishobora byose uhoraho imana ikuri kabiri imana irambwiye ngo abarozi baraye iwawe bacyo bari bugutwara gatatu imana ikunda umutima wawe ufite umutima umeze nk'uwa kanuka bebe noreba kanukana akuri abantu bazakifuza aka kana muri kureba kameze nkaho baguhagaze kazagereko kano kana kameze nkaho karezwe na Yesu noneho gafite ukuntu gapuri ukore kuri kumisatsi ngara ni kubwenge bungana uko Imana mbonye nyereka ubwenge bukazi kandi ngabonye kafuka igifaransa n'icyongereza gusa ntabwo nzi mama wako ariko aka kana n'uyu uyu mwana rero uburyo wamubyaye byari bikugoye ariko ntabwo byari bikugoye imana icya kabiri mu bantu uzaboneraho umugisha ukomeye n'uyu mwana umurebe wirebe ni urufunguzo rukugeza ahantu hadasanzwe satana rukure kugira amucuramisha amugira gute ariko mbonye uburinzi bw'imana bumuzaho ikindi n'umukozi uzamurera umukurikirana uko mbonye abantu baca ku mukozi baraza bakora ibindi bitari sawa imana irambwiye ngo umushyizeho kavu noneho hari amahirwe atatu ugiye kugira amahirwe ya mbere ugiye kwambara kupure imyenda inga kuko mbonye imana ikugarura wubaka inzu ivuye mu mugisha imana iguhaye cya kabiri ijwi rirambwira ngo ngubwire ngo umubabaro wose imana ije kuwukwibagiza kuko mbonye wicaye ahantu ku gitebe kinini ariko imbere hari indabo buriya akunda indabo hari indabo none mbaza imana ngo waye n'izi ndabo imana irambwira ngo ubwiza bwawe igiye kubugaragaza noneho ikindi kintu Yesu agiye kwikorera agiye gukomora biri oji ufite ukuntu wemera ibintu byawe ufite ukuntu wisengera kwawe buriya nkunda umuntu utaguruka n'ibiguruka akagira imyizerere ye afite ukuntu yemera ibintu bye n'imana kandi afite ukuntu asenga muri sisiteme ye ariko umukristo agira imbaraga z'umwuka wera imana ishimwe rero ibyabaye byarabaye ariko imana igwaye ipaje nshya rero imana yambwiye ngo zunguruka imana iguye iwawe ikindi imana irambwire ngo icyicaro cyawe babyemera batabyemera ikikwicaro singahandi kubera ko nabwiwe ngo nkubwire ngo imana izanye ihumure muri wowe rero uyu munsi tariki eshatu imana ikurinze kanseri parabosita kodaba enezala tapifo mini enema urakunda ifafu kanseri y'umukondo w'umumura ngiriya ribosata kosenema ndabona isohoka fire ribosakata robosikota enebe foresa ndabona isohoka ifuyemo Numana wima. Bori intaye. Kuri gitanga. Urakoze kubikoretse. Komera imana mashi.
Imana imuhaye amahirwe atabaye. Wazamuye haleluya. Reka mvuge ibi bintu dusenge. Reka ngubwire Imana igushyira hagatapi. Umuntu yafashe agatapi uzagenderamo uzakandagiraho ashyiramo utuntu tw'utudodani. Ndambwiye ngo idukuye. Ikindi Imana irambwiye ngo uburyo ukunda Imana, uburyo uyikundamo bingana n'uburyo igukunda. Ufite umutima wagutse kandi buriya ni uko ariko reka mbikubwire, imitima myinshi hano kuyirebamo imbere ndagukunda. Noneho ari umuntu hano ugiye kuba ugiye gukora ubukwe azasenga kugira ngo umubere marene, ntuzamurushye uzamwemerere. Kuko yaravuze ngo Mana wazambabari, ariko Imana izaguha ibimenyetso humura, ntabwo uzabyishora nk'uko mbivuze ukivugana nawe, ariko usa nkaho uzamubera umutaka. Arimo hano tanagira ngo ari kuri, ariko sinamukora kubera impamvu z'umutekano. Ariko Imana ikoze igitangaza, arimo hano ndimo ndamureba. Noneho ikintu nanezerewe nagiye kubona, mbona abamarayika batatu barakugose. Imana irahamwe ngo ushyizeho uburinzi. Mbo nacyo bikambe ceceke. Haleluya! We turi kurebana, haguruka. Kagahinda kawe niko kazanye Imana. Umubabaro wawe ni uzanye Imana. Imana irambwiye ngo wakire kugaragara ko wari waratwikiriwe. Ikindi Imana ikoze kizanye abantu kugusura. Baje kureba ikintu Imana igukoreye. Kandi haleluya! Haguruka. Story yose uko yagenze nigutera ubwoba. Story yose nigutera ubwoba. Byari ishuri. Byari ishuri kugira ngo umenye umuntu. Niyo mpamvu utabipfiriyemo. Ikindi akato bakuboheye Imana ikagukuyemo. Kabiri Imana irambwiye ngo ikugize umukomerisa. Uzatunga amadolari, uzatunga amapawundi, uzatunga. Kubera ko ibyo waciyemo bizatuma ufasha benshi kuko warize. Sinzi uko ubigenza Mana we, sinzi nuko bikora, ariko icyo nzi nuko abizeye ijambo ry'Imana bazagira ku masezerano. Aho haguruka wa mfura we, komeza ukomere, ariko usekaje igihe gito, ntabwo bisohoye nonaha, ariko urasohoje kubera ko umaze igihe utegereje ikintu kimeze nk'aho cyari cyaramaze kubyimba kigiye guturika. Abantu bazavuga ati se nawe bazaze barebe neza y'Imana ku buzima bwawe. Muri muhaguruke muri batatu murebana nawe haguruka disi murebe nanjye murebe mbese mwarebanye aho muhindukira no murebe. Hari abantu babarebye bashyiraho comment kubera kubera, ariko Imana irabareba banyo comment. Kabiri umugisha wanyu mwagiye muguhiga ariko ntimuwugereho, ariko data arambwiye ngo mugiye kugeraho mutongeye kuvunika. Gatatu mwuka w'umuruho muri batatu Imana wakuye. Kandi haleluya nasendere kunayi ngiye gusenga
kandi ashaka kubasengera sibyo mwase ndeko ndashaka gusenga ma umuntu na diabetes ufite aguru na diabetes ufite ngo abantu ubwikize uvaga razamutse ayirimo cyakabiri amarira wari zageze ku mana ugakiriya kibazo gatatu mani gwaye kurama Imana irambwiye ngo nubwo byatinze ariko hari impamvu ubu rero ho ntabwo bitinze kuko feruje zera kubujije zirazima ibindi entre parenthèses ariko gusa mu bantu batunguwe nanjye ndimo ariko nawe urimo kuko mu bantu Imana igiye gusubiza ndi ku murongo ariko nawe urimo ma nawe urimo kubera a d b d d d d ariko mana wari ihanganye komeza wihangana ariko wari ihangaye ariko Imana ishimwe ko wihanganye kandi ukihanganira ho kwihanganira naye ibindi bareke bari ari muri cyo bajya baturirimba bareke bagende ikifunge bareke bagende nibagera kuri Yorodani harambuka intwari gusa iturize Imana ibirimo mu zina wa wa mwana komera Imana amashimwe izina rya Yesu ngwino nguhereze ibyangombwa mushiki wa ngwino nguhereze ibyangombwa bangu katwihute kontara ni nziza uko ituma umuntu agira agaciro kandi kontara bituma umuntu ashobora kujya muri magafite amafaranga mane gwaye kontara cyakabiri ijwi rirambwiye ngo ningubwire ngo uko satani yakurwanyije ni ko imana ije kukurwanirira icya gatatu imana irambwira ngo umuvumo w'iwanyu imana iwutesheje agaciro ngiye kubona mbona sakwe ku buzima bwawe ariko kuko wageze ahera hima imana ivanyeho sakwe kindi data mbwiye arambwiye ngo ningubwire ngo tuze umuraba ukungana kose imana irawutujishije ntongere kugira ubwoba igihe uryamusinzire imana irambwiye ngo niyo ugiye kwishengekerezaho uremwe kugeze mu masezerano amahirwe masa iyo tukwifurije iki gihugu kirimo uzakivamo na kigarukemo ntacyo bitwaye ariko icyo mbonye uzabirabesha umugisha amahirwe masa niyo tukwifurije aho uzagera hose uzagaragaza Yesu nicyo ngusabye uzakomeza ugaragaze Yesu wawe Yesu guhaye akagaciro uzakomeza umugaragaze ikindi Imana irambwiye ngo ibuhoye inda yawe bidasubirwamo iki gikandara nabonaga kimeze nk'ikeko Imana igikuyeho Uwiteka kubereye umutabazi amahoro masa komera Yesu amashimwe izina rya Yesu ndashaka gusengera abantu bameze gutya ni umuntu ubona umugisha ukagenda atawugezeho ushaka gusengera undi muntu wa kabiri wamaze kumva neza ko agomba kubona visa ariko abatazi inzira ibyo ntibikureba Yesu niwe nzira gicyanya no kugusengera ngakuzana visa ariko agenda ukagaragaza Yesu ndashaka gusengera undi muntu wa gatatu ni umuntu ufite urugamba entre parenthèses ahantu ari hari urugamba ariko arimaza ngo narusohokamo ne ndashaka gusengere Imana igwe kurusohokamo ndashaka gusengera undi muntu iyo aryamye agira umutsi kamira bityo ntagasinzira neza ndashaka nawe kumusengera ariko utaraza ngo ngusengere manzu uhaguruke Imana irambwiye ngo agasozi bagusuzuguriyeho mbere yo kukavaho ubanje kugutabara cyakabiri nkukarambwe ngo ningubwire ngo Imana iguhinduriye izina guhera uyu munsi umuntu yafashe ifoto yawe arayicurika ariko Imana yamwe ngo irayicurukuye icya gatatu umutima wawe ukunda Imana uzakomeza uyikunde Imana izakugirira neza haguruka wararirimbye urabireka kubera icyo wabiretse waraguye mama
imana igushubije mu mbaraga z'umurimo w'imana ikindi imana irambwira ngo si wowe numuka ucomoka kwa mama wawe ariko imana igukuyeho gatatu imana irambwira ngo izina ryawe imana irihagazeho yicarire haguruka urugo imana irambwe nikubakiye urugo kabiri imana irambwe kurinza abantu bakurunguruka gatatu icyo wasabye imana n'ukwezi kutarashira uwo muri manage mu kazi iyicarire wowe wambaye agahondo ziranzozi warose zigutera ubwoba ahubwo imana iguhinduriye inzozi ijwi rirambwiye ngo ningubwire ngo umwuka mubi warajura gutsikamira ugutwara ariko ngiye kubona none mbona umwuka mwiza ukujeho ikindi imana irambwira ngo kirushaka gukora ataragushyigikiye imana itanze uburyo bwo gukora mu izina rya yesu haguruka umutima wawe nutuze imana irambwira ngo umwambaro bagutwaye bakawukoresha ubufindo imana ibitesheje agaciro cya kabiri imana irinze umutima we gutera cyane zari imbaraga z'abarozi imana izikuyeho ikindi uruhande rwawe rumwe hari ukuntu waryamaga wahindukira ukumva harimo agashoke siko imana igukuyeho uriya mwuka wa pararisi perime warayibonye ngwino nguhe perime umupolisi ugiye kugukoresha ntakindi agiye gukora agashyira mu bikorwa icyo ngo ubwiye byarangiye ubwenge ufite uzawupfisha ubusa kabiri umwuka w'ubuyobozi uri kuri wowe ndakwinginze ubwenge ufite uzawupfisha ubusa umwuka w'ubuyobozi uri kuri wowe icya gatatu umutima wo kutemera ko barenganya umuntu uhari uzakomeza uwugumane imana izawukurindira ikindi uzajya wumva ishyaka ryo gukora ikintu runaka wahete imana iraguhamagaye ngo uyikorere mu izina rya yesu wawubitse umutwe ngwino sha wari kuzafuta agezeyo kandi wa telefone ye ariko ntagitwaye gusa imana irambwiye ngo hari umuhamagaro w'imana uri mu buzima bwawe uzagenda uwukore imana izagufasha ikindi aho uvuka ntakwemerera aho ujya ariko muri yesu arahaguhaye kandi haleluya buriya gukomereka bibaho gukunda ugakomereka bibaho ariko kandi kugumana yesu igari komora birasobanuye imana irambwiye ngo irakomoye ikindi nubwo icyo wize atari cyo cyabaye ariko icyo imana ikuvuzeho icyo kibaye bityo rero tuzi umutima umugambi w'imana kuri wowe urakomeje kandi haleluya tambuka hano ngo urokore imana irambwiye ngo bari baraguhumanyije ariko ina mukecuru mu izina rya yesu Yesu wazutse akuzurira amateka bw'icyubahiro cy'Imana mu izina rya Yesu amen ubonye ku kibuga cy'indege noneho utazaguhurura bugenda biramureba uko kugaruka byo ntibihari
ariko imana igwa yamahirwe cyakabiri imana irambwiye ngo ahantu wavuki hari ubuzima buzahinduka kubera wowe ugiye kubisoko y'umugisha yiwanyu kuko uko bari kose ariko imana ikugize umucyo wawe kindi ijwi rirambwiye ngo ningubwire ngo nubwo hari abantu basa nkaho bari baragusize ariko irambwiye ngo nibagusize cyari igihe cyabo nawe akiri igihe cyawe ijwi rirambwiye ngo guhera iyi tariki umugambi w'imana ku buzima bwawe imana irawushyigikiye ikindi uko wifuje kubaho nuko wifuje kwambara niko bizakugendekera niko imana ivuze wazamuye haleluya aka kana gahaguruke imana irambwiye ngo ubuzima bwawe bwarumeze nkaho buri mu mazi ariko imana ibukuyemo ikindi waje gukizwa abantu babantu utazabishobora babona babona ariko imana ibigukomerejemo kandi haleluya ko ntari kuva hanura ko ntari kuva hano cyageze ugiye kwiga ishuri ry'umuziki kandi utiyishuriye imana irakwishuriye kandi ikintu kinejeje ntabwo uraryiga i Kigali oya hari umunyakenya mugiye guhura uyu munyakenya nawe azaguza n'umunyamerika imana izakugirira neza haleluya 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 profesor imana aguruka sha imana iguhaye ubwenge kandi uzigurangize avuta imana ukishije aguruka wakana wa marinette ubuzima bwawe bwari umeze nkaho bwambizwe n'inzoka ariko imana igukuye imana irakubohoye reka dusenge haleluya ariko uraje nona wowe urebye inyumuje nona uyu wambaye umupira umwe wari uhari nakubonye ko ngo ubonye nona ngaho haguruka imana ikumaze nimba n'agahinda kandi imana irambwiye ngo izanye umucyo mu buzima bwawe tala beforesa ene tato peforekia uje rukubise uje mbese imana ivuga ati urabona abantu basonze ubugari basonze ubugari urumva umuntu agasanga n'isosira imana irambwiye ngo ikurinze gukorera abantu ahubwo ugiye gukoresha noneho imana igiye kuguha imodoka uzajya unyura ahantu bamenye ko utambutse ikintu navuze utaruhana genda ugaragaze yesu genda ukomeze ugaragaze yesu nawe agiye gukora ibindi ikindi imana igukoreye ikurinze impyiko munyemere sengere b'abantu haleluya uriya mwana wambaye rinete ngwino shuti yanjye ngwino ugiye kubona ibyangombwa bitakugoye kubera imana ibijemo nubwo utazi kuvuga menshi uzagenda uvuge yesu uzavuge nkawe ntuzavuge nkanjye ikindi imana iguhaye ubwenge imana iguhaye ubwenge wowe mama wawe niwe ubizi uvuka kwawe byaragoranye we nabyo uzi ese mama umuganirije natani yakurwanyije cyane ariko imana irambwiye ngo uzakorera imana cyane ngiye kubona mbona imana ikoze mu kanwa kawe mbona hari imbaraga mbikuyemo mbona izindi mbaraga nziza ishizemo numva imana imbwira ngo iraguhagurukije kandi iragutumye imana izakugirira neza kandi haleluya kandi haleluya haleluya Professor,
mana irambwe ngukwize uwo mumaro uriya hari ukuntu nyine wagiye mera ukuntu ariko hari amahirwe atari kongera kugukira gusa umuhamagaro w'Imana uri muri wowe kandi abakobwa bazagukunda ariko imana izakubwira ukunda kuko wowe iraguhamagara imana iragufuhira hari umugambi w'imana nabona guca hano uruzuza uruzuza mbona rimwe kwa noteri bateyeho mbona bimwe barabigwa bindi barabisigaranye hari ibyangombwa imana igusenyeye ikintu kijyanye n'imibare n'imibare mbonye imibare izi imbere yawe ariko numva imana imbwira ngo muri iyo mibare imana izayicamo igira ikintu ikora ni ko imana imbwiye kandi haleluya haleluya mwanyanze se reka dusenye aguruka wewe umeze nyegera ngo ubwire gutwara imodoka urabizi genda ubyige kuko mbonye ari impamvu yabyo cya kabiri numvise umwuka ambwira ngo umwuka wo gutuza muri wowe ni mwiza imana iragushimiye abantu rero bari kukubwira ngo mujye mu bintu runaka runaka uretse utaza guhomba niko imana ivuze imana iragukunda ufite ukuntu ukunda ukuri uzakomeza gukunda asante nyemerera ba bantu navuze dusenge imana muze dusenge muze dusenge ene tala dope fone salema ene kuta dope fa kino kibanza rero birabya ngo imana irabiguhaye ikindi hari inzu wumvisha uzubaka imana irambwe ngo uzayubaka uzayubaka iriya nzu n'iriya pura imana izayiguha ikindi numvisha imana imbwira ngo uzamarira impfubyi impfubyi uzazigirira umumaro ni ko imana ivuze munyemere dusenye n'ubundi nzagaruka manuwe ariko umuntu wese wa wari utegereje kwakira ikintu ndashaka gusengera ibiganza bye uyu muntu we ni umwihariko umuntu wari umaze imisa arategereje kwakira ikintu ni ukuri kwishobora byose ngirenga ya marembo telefone yawe ntuyizimye uri buze kwakira abisi babishaka batabishaka mbona bya bipindi oya imana irambwira ngo kuko watinze imbere umva impamvu imana igiye kubaha umugisha ni uko mwatinze ku birenge byayo ndashaka kubanza gusengera ibiganza by'abantu bagiye kwakira repeta sobe forema lekotaya abantu icyenda imana ihaye perime batere haleluya ukabyumva hano mukumve gutya hari umuntu wicara akumva hano harashyushye kumva hano harashyushye ndakwingize mu izina rya Yesu tambuka imbere kumva hano harashyushye tambuka imbere pe people pisa kota enema nirukanye imbaraga z'ibisazi mu izina rya Yesu Kristo nirukanye imbaraga zose z'ibisazi mpamagaye imbaraga zima ndavuze ngo ubushyuhe bwose buve ku buzima bwawe mu izina rya Yesu ubushyuhe buve ku buzima bwawe ubushyuhe buve ku buzima bwawe icyo kintu cyazanaga ubushyuhe kirangire mu izina rya Yesu amen ngwino enetape fodesa noneho hari umuntu hari umaze iminsi uri kurota kino kintu cyumve neza uyu bushyuhe buve ku buzima bwawe mu izina rya Yesu hano hari umuntu warose ari kurya inyama warose ari kurya iki inyama ngwino hano ngwino ngusengere ntabwo ndabitindamo ngwino ngusengere lapita kosenema kuko ni amarozi wari ugiye kurogwa ariko kuko data bihishuye ndirukana umwuka wo kurogwa ndirukana umwuka wo kurogwa mu izina rya Yesu lebefode sa nta muntu uri bukuroge bitewe n'aho imana ikujyanye hari undi muntu imana imbwiye ni umuntu warose ari iwabo kandi ari i Kigali ngwino vuba vuba
yuta ndagiye ndirukana uyu mudayimoni ugusubiza iwanyu dayimoni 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 ugusubiza iwanyu mu izina Yesu Daimoni gusubiza iwanya veho mu izina rya Yesu Zamura haleluya shatu zubutsinze Kandi haleluya Ndashaka gusengera uyu muntu Imani hayo mugisha muri kicumwe Kayumva umutima we mwemera gutanga icyacuni Tambuka nguhesha umugisha umuntu ugomba gutanga icyacumi umuntu imana hayo mugisha wo gutanga icyacumi ndashaka gusengera imana mwagitanze imana ihe umugisha mugitange mbahese umugisha ndashaka gusengera uyu muntu ugiye gutanga icyacumi imana ihe umugisha aha barozi bavuze naryo rivuki birambira ngo imana igirinda umuntu bitewe nahe mujyanye ariko kandi narasoza ngo mbasenge ahugeze ahugiye kugera ugende ugaragaze Yesu ugende uvuge Yesu noneho babantu navuze muri byabyicira Imana yambwiye nyemera utambuke gusengera mwabyibagiwe umuntu buri umugisha agiye kuwubona promosi ikabona abandi we ntuyibone n'umuntu urota nabi akagira ubwoba nyine ngo usengere umva kano karirimbo amaraso nazigera amaraso zamura ibiganza mpamagara yera nabwo imana yicaye ku gahinda nabwo imana yicaye ku mubabaro nabwo imana yitaye ku byakubayeho yesu aragukunda mu bantu bakurwanya yesu ntarimo Umuntu batifuza kuseba Yesu ntarimo Umuntu bifuza gutabarwa Yesu arimo Umuntu bifuza ko wambara neza Yesu arimo Ntabwo Yesu akwa Amaraso Amaraso Ya Yesu Mana ndasenze da Nasigera Ashirima Imana ifite imbaraga Imana yahamisaso yemera data wa twese ubuzima bwe buhinduke mana icyo yari yarabuze umusubize ahari ndabandura promosiyo yawe ndandura kuzamuka kwa ndandura ubuhinzi bw'uyu mwana reka umutima wawe kubeho Nirukarize inzozi mbi abazimu n'abadayimoni bakubisabye abo nibananirwe mu izina rya Yesu ndasengera amateka yawe ngahinduke Mana ndaguha ikiganza cyanjye n'umutambyi ndabyinjiza mu masezerano ndabyinjiza mu masezerano ndavuze ngo ucyende mu masezerano bariyeri ndayikuraho bariyeri ndayikuraho mu izina rya Yesu Kristo Imana twamenye hanagura amarira ya Mana musubiza agaciro musubiza agaciro musubiza agaciro ahageze agaragaza Yesu ndahamagara amavuta ndahamagara ibyiringiro Yesu ashiri imbaraga Ndahamagara imbaraga zima ndasenze kagahinda ntikarangire moro nturangire amateka yawe nahindutse ndirukana indwara ndirukana indwara mu izina rya Yesu kuna kwezi kwa munani ndahamagaye amavuta ya Yesu ndagusengeye muri aya maraso ya Yesu nimba nguteretse reka wacira uburinzi reka wacira amavuta reka wacira icyerekezo reka wacira
ubuzima yabumanuye mu izina rya Yesu Kristo mbasabiye ubwenge reka amateka yawe ahinduke ijambo ryarambwiye neza umugambi w'Imana mugiye kuba depasa kubera Yesu icyagatatu Imana imbwiye Imana irambwiye ngo ibintu byose ugiye guhabwa bizahishure Yesu bizagaragaze Yesu bizaheshe Yesu icyubahiro kuko Imana iguhamagaye ngo uvuge Imana ugaragaze Imana Imana ihabwe icyubahiro kubera wowe Hallelujah ikindi Imana irambwiye ngo mwese ko muraho Imana itanze uburinzi kambabwire ndabihanuye mu bapfa nta n'umwe urimo hano aya meza asigaye genda urye uryame ugaragaze Yesu uhishure Yesu Imana izakurinda Imana izakurinda Haleluya zamura Haleluya Haleluya ikindi umuntu wese uri hano ufite umuntu ufunzwe Imana iramufunguye Haleluya kabiri umuntu wasengaye umuntu kubyara Yesu afunguye inda yo kubyara
prophesy. Gatatu. Imana irambwiye ngo umuntu Imana yemereye inzu bitavuye ku bahanuzi b'ibigoryi bivuye kuri yo Imana itanze amazu. Hallelujah. Itanze amazu. Professor. Ikindi Imana irambwiye Imana isitse ikintu bita ububyutsi. Noneho hari abatuburano Imana igiye kubabuza gutumira kubwiza intama kubera mbonye abantu baza bavuga Imana hano basambanya abana b'Imana. Uwo mwuka Imana ukuye muri riterane, uwo mwuka Imana ukuye muri ritorero. Ikindi umuntu uzaguhamagara ngo ujye gusengera hafi mugere mu butayu uzamushyiraho akarongo. Ntabwo umuntu wahamagawe akura umuntu mu nzu y'Imana, ahubwo umushumba ashyira umuntu mu nzu y'Imana. Ikindi reka ngubwire iki Imana itavugiye hano reka kivugire hanze, reka kivugire mu nguni, reka kuvugire ngo sange hano ngo sa. Arakubeshye kuko Uwiteka ari mu ruhande rwacu, kuko Umwami Imana azantabara. Nicyo gituma namwara. Haleluya. Zamura ibiganza. Imana irambwiye ngo irinze abantu kanseri, irinze abantu indwara y'imitima. Umuntu warotaga nabi inzozi zirahindutse. Umwuka wa pressure Imana iwukuyeho. Kambabwire ntabwo nzigiye nzagarukira hano, ariko ndabizi nzagaruka nufite amashimwe. Uzi impamvu mwese uko muri aha amatwi yanyu agiye kumva ibyiza, agiye kumva inkuru nziza. Nzagaruka hano mufite amashimwe. Ikindi Yesu agiye gushinga imizi mu mitima yanyu, mu mitima yanyu. Oh sorry kasoze. Ikindi Imana imbwiye wenda cyanyu binza bivuga ngarutse. Imana irambwiye ngo kuko mwemereye gutunga Yesu, Imana ishyizeho umugongo wo guheka abana bayo. Data mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Wabereye abayisiraheli amagara, uri Imana yigaragaje mu gicuku cya nyuma. Sengye abantu bateranye, sengye abantu badukurikiranye, sengye abantu babaye muri amateraniro bagiye guhagarara bagakorera Imana mu gihe nk'iki. Babandi babateze imitego ngo bazabone Imana yabo, bazareba ukuntu bazabona. Mana ndagusabye ngo wihishure, wihishure buri wese wateranye, uwadukurikiranye, uzadukurikirane kuno kwezi kwa munani kuzakubera umugisha. Ndahanure ku buzima bwawe. Icyo kibazo wari ufite cyo mu gatuza, iryo bere ryawe mbona, uwo mubabaro wawe kwibaza ngo Mana uracyasubiza, uracyakora, barampanuriye nta na kimwe ndabona. Ubundi se ni wowe ndasenze kuri umutima ku bahanuzi ushyira kuri Kristo Yesu. Ni we soko y'umugisha, ni we utanga amahirwe, ni Yesu utanga urugo, ni Yesu utanga urubyaro. Ntakoresha imiti, ntakoresha ibinini, Yesu arihagije. Ntakoresha ibindi byose, ijambo rye rirahagije. Ndasenze ngo imbaraga z'ububyutse zigaragare muri wowe. Wongere usenge nijoro, wongere usenge ku manwa, wongere ukizwe aho abantu batakureba, aho abantu batari ugende wakirizwe, aho abantu batahari ugende ugaragaze Yesu. Ngusabiye imbaraga, ngusabiye amavuta, ngusabiye gukomera kuri kwezi kwa munani kuzakubera kwezi kuburumbuke. Mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, amen.